Koko Mana yanjye, wambabariye. Hamagara so vuba vuba. Alo, papa. Kabame, ndakumva muhungu wa. None Eh, ko nari mpuye n'ibyago, imodoka ikangonga mu nzira, ubwonko bugatakara mu muhanda, wanyohereza amafaranga nkajya kwa muganga? Umva yampfunya ntu ubwonko bwatagaye uri kuvuga. Oya, mufite mu ishashi, ndimo ndakora connect. Connect, tukazengerera uzatekera abandi umutwe. Connect z'ubwonko zibaho? Wereka bakwice nyine. N'ubu barananiranye. Nshaka no kunyara we. Iri gare se kandi? Igare ndariririye sha. Ubwo siko mbona nta n'umuntu uhari iri ngiri. Ubusa umuntu unjyaniye igare nini ahantu sinzi pe. Kanze mpamagare Kiramani numve yenda niba yaba yababonye. Ahubwo se kidacago? Alo, Kirama. Alo, alo. Yawe. Eha. Igare ryanjye bararyibye, man. E, iki? Igare. Igare ryawe? Ii, ntabarira, ntabarira rwose, aho hirya ubu ngubu niho riri. Baryibiye ahagana he? Eh? Baryibiye ahagana he? Baryibiye hano ku gasima. Nari ndambitse nanjye ngiye kwinjira, nawe urabizi kujya ku ubwiherero. Nkikimara kuvayo nsanga umuhanya arayijyanyeho, kapfa nabi. Naribe kanze nkufashe kuwushakisha. Ngirira, ngirira, ngirira. Eh, kanze manuke, ndaje. Sawa sawa, ugire vuba. Sawa. Oya, ntabwo ari Kiramani gusa, ubu wasanga haciye no muri izi nzira, ashobora kumufata. Kamamagare na Victor. Alo, Victor. Alo. Yewe, ntabara, ntabara, ntabara pe. Bigenze gute? Igare ryanjye bararijyanye. Igare ryawe? Ii. Rimwe guza ejo bundi? Rya rindi ry'umunyonyo nawe wari uzi. Reka reka. Niba barijyanye hano ku gasima, nari ngiye ku bwiherero. Eh, Ntabarira hahandi. Reka nze ndebe ukuntu nagufasha. Kuri uwo muhanda. Eh, kuri ka gashyamba. Ngirira, ngirira rwose. Sha, wihangane nyine. Sha, Kamufashe. Umwanya nkozeho sha, umva, nimufata ndamwica. Hakiri gare ranagenda. Iri ryo naritsindiye. Ntabwo se ba banyaga ntibaza kunkurikirana? Akazi n'ibindi baricisha buriya nkaba ndihishemo kugira ngo basanga ubu cyatangiye no gutumiza mu mihanda, bagatangira gutega sha. Umbasha, umbasha, ndagufashe sha, habure, hagarara, hagarara. Hagarara, hagarara aho sha, ndagufasha, ndagufasha. Umfata ibiki? Iri gare ni iryawe se? Umuntu azajya yifatira ibintu bye agende yimereye neza, abantu batangira kuza kumuvundira. Ubu koko nk'ubu ngubu urambaza iki? Iri gare ni iryawe sha. None ni iryawe. Iri gare ni iryawe. None ni iryawe. Uracyabihamya neza ko ari iryawe? Ni iryawe sha. Kibaye ikigo Uracyabihamya ko ari noneho iryawe? Walahi ndakibaje kimbuye None kimwe. kuki uri kumbeshya sha? Ni iryawe. Urabona nyiraryo nkamuzi sha? Uramuzi. Wari urijyanye he? Wambabariye koko. Wari urijyanye he iri gare? Vuga se. Nari ngibye. Wari uryibye, urabyemeye? Kare kose wahakanaga. Wahakanaga ibiki? Wambona? Wahakanaga ibiki kare kose? Mwereke. Kuva wambabariye koko. Mwabarire ibiki? Nabyemeye. Hanyuma rero urumva wari urigiye kurikoresha iki igare ryanjye? Wari urigiye kurikoresha iki? Nari kurijyana. Kutavuga ngo urangize ibyo Ubundi uvuga. bakampamo amafaranga. Baguha amafaranga se ukennye iki ngo nyiguhe ujye ureka kwiba? Ntabwo Ko nzongera nagufasha. kwiba, ni ukuri kw'Imana we. Yewe uranyibasha. Ntabwo nzongera kwiba, ni Uzi ukuri ko kw'Imana. karitsiye mbamo njye barani. Wambabariye wowe, mwigendere, ntabwo nzongera kwiba, ni ukuri kw'Imana, ni ukuri kw'Imana, ntabwo nzongera kwiba, mumbabarire. Uranzi njyewe, uranzi. Ma inka data, turashize none kandi ibyari imikino biravamo ibindi. Ntabwo nzongera kwiba. Abajura ibintu mwigize. Abajura ibintu mwigize. Ntabwo nzongera Reka kwiba, ni mwigize ukuri. abasitari. Ubu ufite icyo wamukoze. Ufite iki kuza? Uranzi njyewe. Uranzi. Njyewe uranzi. Wambabariye koko ko ntazongera kwiba, wambabariye. Ntabwo uzongera kwiba. Ni ukuri kw'Imana, ntabwo nzongera kwiba. Urampa amafaranga kugira ngo Iwacu nta ubabare. muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Uri kubyumva mubyumva? Wabyumvise? Urayampa? Ndayaguha. Ugomba kumpa 5000 kugira ngo umubabarire. Ko nayo nari Ntabwo mfite. naba nkagufatiye ubusa. Ko nayo nari mfite hano se. Nta babyeyi ugira se? Ngaho mbabarira mpamagare papa numve kuko yayampa. Hamagara so vuba vuba nonaha mpite nyabona. Ntayabona mpita nkwica muginga utanancika. Ahubwo Mana yanjye, wambabariye. Hamagara so vuba vuba. Alo papa. Kabame, ndakumva muhungu wa. None ko narimuwe n'ibyago, imodoka ikangonga mu nzira, ubwonko bugatakara mu muhanda, wanyohereza amafaranga nkajya kwa muganga? Umva yampfunya ntu ubwonko bwatakaye uri kuvuga. Oya, mufite mu ishashi, ndimo ndakora connect. Connect tukazengerera uzatekera abandi umutwe, connect z'ubwonko zibaho? Wereka bakwice nyine. Akubwiye ngo iki? Ko akubwiye ngo iki? Nta mafaranga afite. Wowe muginga, wowe ngo nta mafaranga afite. Ubundi utu tuntu uba wiyambarishijwe tuturinete ngese twamwirara kandebe. Ngatera nkwe n'ingofero basi uneke nigendere. Ubundi kiriya iki kigare kitari icyanjye, ubu ibi sinaba mbitsindira. Wa muginga, zana n'iyi telefone, ntabwo nabiguze. Byose ngomba kubijyana, uri kumva? Nta kibazo, ariko undeke nigendere.